nguhaye ikaze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ku zina rifite imbaraga. Izina rifite imbaraga. Reka dusenga Imana. Mana, turagushimye, tuguhimbarije kugira neza kwawe, uri Mana yacu kandi uri Mana yo kwiringirwa. Tugushimiye uburyo uturinda ku manywa na nijoro ukabana natwe, kandi ndagusenze kugira ngo ukomeze kubana natwe mu ijambo ryawe, urushaho kutwigiza imbere mu buryo bw'umwuka, kandi buri muntu wese wumva ijambo ryawe rimugire umumaro. Urakoze Mana kubyumvise, tubisabye Imana mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Ndagira ngo tuganire kuri iri jambo, ku izina rifite imbaraga. Ubundi izina ni kimwe mu bintu bimenyekanisha umuntu uwo ari we, cyangwa se ikintu icyo ari cyo. Akenshi na kenshi usanga amazina y'abantu biswe agira uruhare cyangwa se inkurikizi no mu mibereho yabo. Abantu benshi bagiye bitwa amazina akomeye, yewe bakaba n'ibirangirire, ariko bamara gupfa igihe kikagera bakibagirana. Ariko hari izina ritazibagirana, rizwi n'abatuye isi, n'ijuru rirarizi, yewe n'ikuzimu bararizi. Iryo zina ni irya Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana. Imana ishimwe. Iryo zina rirakomeye, iryo zina rifite imbaraga, iryo zina rifite ubutware. Ni izina rizura, ni izina rikiza, ni izina ribeshaho, ni izina ryambika umuntu imyambaro, ni izina riruhura, ni izina rihumuriza, ni izina rimara intimba, ni izina rirema, ni izina rineshereza uryizera, ni izina rizana amahoro mu mutima w'uryizeye, ni izina ririnda uryizeye, ni izina ribohora umuntu uboshye uwo ari we wese. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana hano mu Befeso, igice cya mbere, umurongo wa 16 kugeza ku murongo wa 23. Hari amagambo Pawulo yandikiye Abefeso avuga ati: mbashimira Imana urudaca, nkabasabira uko nsenze, kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, ariyo data wa twese w'icyubahiro, ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa, bitume muyimenya, ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza, mumenye ibyo mwiringizwa n'iyabahamagaye, mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaraga abera, mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero, iziha twebwe abizeye, nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri, izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bapfuye, ikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru, imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose, n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Uyu ni umurongo wa 21. Ngo imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose, n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ahubwo no mu gihe kizaza. Kandi yamuhaye gutwara ibintu byose bishyira munsi y'ibirenge bye, imuha n'itorero ngo abe umutwe waryo usumba byose, naryo ribe umubiri we ushyitse kandi ushyikirwamo na byose. Rero Pawulo yandikiye Abefeso, mu magambo yabandikiye aho ngendere cyane na 21, hano handitse ngo n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe gusa, ngo ahubwo no mu bihe bizaza. Izina rero rya Yesu rifite imbaraga, rifite ubutware, rifite ubushobozi. Umuntu uryizeye rimubeshaho. Twavuze ko rimubeshaho, ashobora kubaho kandi ari ukwizera gusa, akanywa akarya, ubuzima bugakomeza kubera ko yizeye izina rya Yesu. Imana ishimwe cyane. Iyo umuntu yamenye Kristo akamwizera, iri zina ryagiye rikora ibintu bikomeye
mu bihe byose byo ku isi, kuko Imana yagiye ikorera ibintu bikomeye mu bizera, ari mu gihe cya kera no mu gihe cya none, kubera yuko Kristo yarapfuye ariko arongera arazuka. Rero ni muzima, izina rye riracyafite imbaraga, riracyafite ubutware. Abantu bagira amazina ugasanga ni ibirangirire, bafite amazina yogeye akomeye, ariko iyo bamaze gupfa amazina yabo aribagirana. Ariko izina rya Yesu rimaze imyaka irenga 2000 rivugwa, ryamamaye, kandi rikora ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye. Iri zina rya Yesu rifite imbaraga. Tuzagira umwanya uhagije wo kuriganiraho, tuvuge uko rizura, tuvuge uko rikiza, tuvuge uko ribeshaho, tuvuge uko ryambika, tuvuge uko riruhura, tuvuge uko rihumuriza, tuvuge uko rimara intimba, tuvuge uko rirema, yewe tuvuge uko rineshereza uryizera, tuvuge uko rizana amahoro mu mutima, tuvuge ukuntu ririnda uryizeye, n'ukuntu ribohora umuntu uboshye uri mu kazitiro, yamara kwizera izina rya Yesu agahita abohoka akavamo. Imana ishimwe, kuko iri zina uryizera wese nta kintu azabura, kubera yuko izina rya Yesu ririmo byose. Ndaguhamagarira kumwizera, ndaguhamagarira kumugumaho, ndaguhamagarira kugira ngo umugundire, kuko uyu Kristo niwe byose bishyikirwamo, nk'uko ijambo ry'Imana mu Befeso ryatubwiye. Pawulo yandikira Abefeso yavuze amagambo akomeye, haravuga ati mumenye n'ubwinshi, ku murongo wa 19 igice cya mbere, ati mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo zitagira akagero. Ntabwo imbaraga z'Imana wazipimisha urugero, nta rubaho. Ni imbaraga nyinshi izo twebwe bizeye, nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Imana yazikoresheje ngo ubwo yazuraga Kristo ikamuzura mu bapfuye, bikamwicaza iburyo bwayo ahantu ho mu ijuru, ngo imushyize hejuru y'ubutware bwose n'ubushobozi bwose n'imbaraga zose n'ubwami bwose, ngo n'izina ryose rivugwa, uretse muri iki gihe cya none gusa, ahubwo no mu bihe bizaza. Izina rya Kristo rero rifite imbaraga uhereye kera, rirazifite na n'ubu, rizakomeza kuzigira, kuko uryizeye abasha kubona izo mbaraga zituruka muri izina rya Yesu. Imana iguha umugisha gukurikira ijambo, Imana iguha umugisha kuko wahisemo izina ryiza, izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Reka dusenga Imana. Turagushimye Mana y'icyubahiro, izina ryawe rirakomeye, izina ryawe ni iry'icyubahiro, rifite imbaraga usibye no mu gihe cya none gusa, no mu gihe kizaza. Ni izina rifite ubutware, ni izina rifite ubushobozi, kandi ni izina ryanesheje, ryatsinze. Ukwizeye nawe abasha guhabwa izo mbaraga. Nuko rero ndagushimye kubw'ijambo ryawe, reka buri muntu wese uryumva rirushaho kumuhumuriza, kandi arushaho kugubwa neza. Urakoze Mana kubyumvise, tubisabye Imana mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Amen. Imana iguha umugisha. Bari kumwe n'inshuti yawe Pasiteri Imana irafasha Pascal. Imana ikwishimire,